nagira ngo ukore subscribe kuri MTV Mount Film Entertainment kugira ngo ugikurikire ibiganiro byanyu hamwe n'umuhungu wanyu Mafie Mickey Romantic Eyes Cowboy Kigali. Baby wanjye ubundi ni umusirimu bikora neza kuri we ndi mwarimu wavanyami Jose njemva kugisi minsi yose njewe nawe tuba turyisi ups and downs hose ndacanganya ntugira ikibazo mama inze kwagara tunjira club imitima igahagarara abatubona bose bagahungabana she calls them some trouble make me feel like commando na Rambo wife me baby wanna be your daddy yo it's your boy easy on the flow. Yo, what's up, Izzy? Cool, man, cool. Amakuru. Amakuru ni meza. Kwa tuburanye cyane. Shabyata, ese wari waraburiye? Oya nge ndaye. Cyangwa wari warankuye amahoma uko nk'abandi bose. Oya urabizi ntabwo nagukura amaboko. Amakuru se y'iminsi. Biracamo ni kwa ko ni nyine ni pole turacyahanganye nyine guhatana n'iki n'iki nawe urabizi. COVID ngo bimeze bite? Cya COVID se shaho. Tari ubu ngubu yadusubije nyuma. Shone tugitwika abantu basigye badutegereza hani wawe nyine ngo ariho tubatwikira arena ntitukijyayo ah arena soero uyigeze ujyayo kandi nuzi naho yubatse aratwiki ntago babizi se wab naratwitse umuntu banza bataramenye ko ari izi rekaje ashora ko barageze yasigaye umwotsi gusa umuriro wazima amakuru dufite ngo nuko shanize muri no minsi afungu ibyo bintu koko nibyo cyabyihorere sha abantu bangiriye amashari n'icyo yataba amashari y'abantu barahaguze ni modoka oya ngo wazize kwitirinda covid ubuze tu dread twangira abona naratwogosha dukomeza janizi muri no minsi warabuze wenda twumvishe ko maze iminsi uvuye muri gereza ngo direde warogoshe ngo baraguze ni modoka janizi agarutse nyuma y'ubuzima bwo muri gereza agarutse yumvishe bimeze kuvuga gereza abantu bakagira ngo ni gereza nyine zazindi nyine gereza gute wapi gereza ngenda nimbimo ni yabantu amashyari n'iki n'iki bangiriye amashyamba nanjye ndaza nifungirana mu rugo nishira mu kato abantu bakazabumva narabuze nuhise nari kujya hehe kandi ngera ku muhanda abantu ngo bra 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 ngo ibiki n'ibiki wajya heze ntigumiye mu rugo nanjye ndatuza nk'abandi bana none se n'ubundi ko gahunda yari guma mu rugo none se nyine nari kujya niyo gereza nyine se ubundi wowe ntufunze cyane ubusiruke muhanga rya kera byatara ubuse ntufunze cyaje byiyorera hanyuma ku mishinga bimeze gute ako mfite indirimbo cyashya hanze maze nk'ibyumweru nka bitatu gutyo yitwa bazuka bagende bayishake ndabizi banywa bazuka bagende bashake na karirimbo kitwa bazuka bakumve kabakora ku mutima okay hanyuma shanizi mu bijyanye na bazuka bazuka ni indirimbo yagufashije iki imaze ibyumweru bitatu hanze ni indirimbo yagutwaye ziye imbaraga kugira ngo ijye hanze ni indirimbo yanwaye nyine imbaraga mu bushobozi nyine tubwanje ntabwo yantwaye imbaraga za hatari bitewe nuko mfite abantu bari kumfasha ariko nanone mu bijyanye n'amafaranga nibyo ndi kuvuga ariko nanone bijyanye n'ibitekerezo yarambonye ya ndirimbo twaricaye tuyigaho neza cyane dushaka ikintu nyine cyatuma kwanza narebye nsanga hano mu Rwanda bitewe n'iki n'iki nawe urabizi n'ibintu by'abanyarwanda n'amashyari ntabwo barimo barabyumva neza ariko nashatse ikintu cyatuma hanze y'u Rwanda tu abantu bacyumva vuba hari umuziki hano mu Rwanda tuba tutumva cyangwa tudakunda ariko hanze y'u Rwanda mu bindi bihugu bitewe n'ahantu mfite nk'abashuti benshi cyangwa n'iki baba yumva nyine tu ni style nakoze nyine tu abanyarwanda batiyumvamo cyangwa badakunda cyane ngerageza ngo ndebe ko hanze wenda hari abandi bayumva ariko byarakoze tu byarakoze byarabaye wakomeje kuvuga ngo ibintu by'ishyari by'abanyarwanda ngo ishyari wansobanura neza ntabwo ndi kubyumva neza impamvu ishyari kubera iki kose iyo bitaza kuba amashyari simba narubatse inzu mana abantu hari ukuntu bagenda bakakugendaho bakagira gute ni gute nyine bakugenze wongeye nsobanura neza usobanure n'umunyarwanda uri kubyumva hari igihe umuntu ashobora wenda ishyari nyine dusobanura iryo shyari ryaje gute byagenze umuntu ugasanga ukoze akaririmbo keza ni umusa ni mugenzi wawe mwari muri inshuti yakumva wakoze akantu keza akumva ntiyanaga postinga ngo abanyarwanda bakumva akavuga ati umusaza noneho ni mu postinga abantu banjye bakamwumva yamarahita abanje amazi baguciye amazi gute se kuri umuhanzi nawe nkabundi ko babona ko nyine ndi n'inshuti yawe dusanzwe dukorana
uko baba bazi ko ubuta uzakora kantu keza n'imbe gufasha. Ese warashe kungiye ngo katubwira uwo mwanzi ninde byagenze gute? Hasha mvuze. Oya nyine mbivuga byagenze gute? Ni benshi. Tubwire nyine batubwire. Hahita hashe. Nyine hahire rimwe. Oya. Ahitaje naho natwitse umushize navuyeyo barimo baratumiza kizimyamwoto n'iki n'iki sinzi nimba baharazimye. Nta kibazo niba nibazitumiza nyine n'abanyarwanda baraba babibona ariko duce amazimwe reke kuvugira mu matamata mangaba. Ntabwo ndi kuvugira mu matamata. Ubu banyirabyo bari abantu ndi kuvuga bari kwiyumva nabo ubwabo. Barabizerega ukivuga ubundi kugira ukora ibintu neza. O uvuga ikintu noneho nyiracyo kikagenda kikamurwanira mu mutima. Umutima ukabyimba koko ukenda nko guturika. Ubu ngubu ndabizi ne bamara kunyumva. Barabyimba koko. Nawe uzabibwira. Uzajya kubona ubone nk'ama interview yakurikiyeho nk'abantu barimo baravuga. Ngo umuntu ngo buvuga ni nabivuze nyine. None se. Oya bazigaragaza uzababona. Wetse uzabureba. Ago nyine ngiye mba mbyumva kuntu biga none se nibatagira amahirwe yo kureba ino interview kuko umuntu ugufite ishyari ntabwo yari ibintu ishyari ntaba utuntu twawe twose abatuzi abakugenzura akaririmbo bakozeka reka nze noneho kumva ngo utuntu ngo izi yavuze ngo numve kuntu byagenze utu interview twose abatwumva mu gitondo byuka yajya kuri YouTube yandika motion izi ngo arebe ibyo bamuhereza yabonye akantu kamaze amasaha abiri atavuga ati ibi nibishashya atajya kureba ngo yumve ahubwo siyo sinkunga ikomeye kuba umuntu yagira yareba ibiganiro byawe sinzi ngira ngiye umuntu akomeza kongira icyane nibwo bimwe imbaraga zo gukora kandi wavuze ko ukifungirana mu nzu kuma mu rugo ze kabera se bari ko kabera we ntago bizi yavuze ngo mwiriwe mita ninjira mu cyumba akivuga ngo mwiriwe budise wigeze urara stade mbere yo wigeze urara muri stade saza wa Maria narara muri stade gukora iki ko nkurikiza amategeko yose Hanyuma se ku bijyanye n'ubuzima busanzwe shanizi muri no minsi ameze ate mu bihe bya covid bimeze bite shatura aho ngaho biracamo umuntu abaje yiteganyiriza nyine ntabwo ndajya wenda ku mudugudu cyangwa ngo ngoje kubwira mutwara sibati kawunga n'iki noneho abantu bambwiye ngo abahanzi bose bariye iriya kawunga ngo babaye inzo nimba ari rimwe iki Gabanze bagize bate bariye kuri bya bijyo Nibyo ariko banze ari ibyo bireguzaga neze kuvuga ubushize ngo nige muhanzi usigaye mu Rwanda ngo mwirabura bigikara neza hanyuma sabandi abandi bireguye bireguje kize ngo ni ibiryo ngo baba None se kuki abaturage babiriyo batabaye ndabizi se nicyo kinyobera bahanzi bancuti zanjye ntimugakaze musebye ibintu yakabunga ko ari nziza bira bishimbo ko ntari bi ni gute mujya kuvuga mu mwara biye ngo mu binzobe ngo ni mukorogos barabazi cyane izi muri projet cyacu aradutegagiriza ikibundi bari mana teganya ibintu bya danje ibintu bya hatare ndirimbo kozi hari nyinshi nyine tujya gisigaye no kwicara muri studio kumva umuntu akumva ama projet afite akavuga ati wende ingi bitewe n'igihe turimo cyangwa n'ibintu abantu bari gukunda ndasohoriye ibiteko ngiye narababwiye ati ngiye nkora umuziki abanyarwanda bashaka kumva ntago nkora injyana nkora umuziki biterwa n'ikintu abantu bashaka kumva ndi kubona ko bararikiye bitewe nuko mfite imishinga myinshi cy'abanyarwanda bararikiye cyangwa abandi bantu muri rusange bakoze umuziki cyo bararikiye n'icyo mba nimba ari trap bayikunze ndayibaha nibakunda afrobeat nyibahe nibakunda utudance utuntu nk'utwo ngutwo n'iki na blues nzazibaha na jazz hanyuma shanizi ajya aririmba indirimbo z'urukundo ubundi sana mitima ngiye y'indirimbo ufite y'urukundo koko indirimbo z'urukundo sahubwo si zo gusa hanyuma sugira ubundi shanizi agira girlfriend babarira sha je bibaza koko ndagukatiye ndakonani nani ragu nk'imyamakuru gute so nyimwe ngambere ni manyamakuru kuva nabo bivuze ngo shanizi nta mukunza gira nako ngiye mbivuze ako nk'imyamakuru aho ngaho umukunzi se shahu abakunzi rero abakunzi bo ni asa abakunzi babura ubundi buse wajya kureba bazuka amazi ibyumweru bibiri nsoho cya bitatu ugasanga ifite views 300,000 ngaho igiye kuzuza ejo bundi uducumi na 20 Ubusa bakunze nababurira none se ubwo ko wahiye nugira miliyoni bizagenda ute
nonaga sinzaheta ncumba kamiyo ni sugira ngo ni kera eh kanaga ari kera okay aga ari kera kabisa dusangize ubuzima bwa Kampala ga Kampala uvuye mu Rwanda ugiye kanshaniza agiye Kampala akagira Kampala na muntu umwazi dusangiza ubwo buzima tubwire itandukaniro rya Kigali na Kampala n'ari ahantu nzi umuntu umwe wenyine harabandi we nari nzi ko baba UG wenda ariko nyine tu ibyo ngiyemo wenda tutanabona na bari abanyeshuri bamwe nta urira nabo nkora no umuntu rero nari nsanze yumwe nawe ubwe yaramaze nk'icyumweyo none atazi kigande atazi cyongereza atazi nange ubwanje nta kigande narinzwe uretse kugenda nkwikisha ngo how are you good morning are you okay nutwo natwikisha nyine cyongereza n'icyo natwikishaga ngezeho nyine tu ntago biba nyine tu ari ibintu byoroshye uretse ko nagize amahirwe nanone njya muri quartier bamo abanyarwanda benshi nyine tu akora akazi kari kanjyanye ariko icyo cyo nabonye abantu bahariye batandukanye biratandukanye cyane no mu Rwanda kuko mu Rwanda na ahantu abantu nyine tu buri wese washaka gukora ibintu bye mubwiru nta muntu ntazagire ngo umuntu mbona ngo nambaye nabi ngo ngiye mu kazi ngo ntazagire umenye icyo nkora ngo abari yabo babari open cyane ewa usanga umukire wa danje ufite nk'iki etage nka biratu yatubona mu mujyi ari kwitarasiriza n'ubukamambiri n'agashati nimba avuye gucuruza nk'ibitoki kariho bya ibora rya byitwa amakaramu suru umunyarwanda cyangwa umujyace amakakama amakakama Oh, eh, usanye no tumukira mana afite nkuru z'urwa danje bino byubona hano nka za Mateus cyangwa quartier commercial. Kandi abifite byata ariko yiviriye nko mu murima we, afite amakakamo ku ishati iki byose. Araje yitse yicara mu kabari ko kumuhanda ari kwirira chapati yinwerana bwa kasese n'iki n'iki byose. Aza science n'iminyate yari. Nyine tu na abantu nyine tubada complique ubuzima. Nago akomeze ubuzima nk'abina. None se kutahatinze nuko ubwo buzima kububamo byakunaniye kubworoshya nawe mane nkunda mu Rwanda cyangwa wageze bukene bwo gukubise uraga oya ntago nakenye wapi ari hano ntago naheze ntago naheze nkene aka makuru mfite kwagarutse warabaye igikara kiripi wano oya ahubwo nari narabyibushye warabyibushijwe n'iki no kurya nabe oya Mujya nabise birabyibushye warya nabo kabyibuhase. Gusa abantu bose n'ujye ubabona babandi birwa bavuga ngo turarenze ngo n'ujye ubona ibiro bafite se. Abaze. Abandi bose. Nabonze. Abazi nabe bane bya byamamare byo wa. Barya nabi koko. Arabahorana ibintu arabahora kwa muganga. Nimba barwaye izi ndwara zituma bahora kwa muganga. Bande se. Ati nimba vuze nzabavumba. Abo nyine abo uvuga ngo bahora kwa muganga baba nyine baba bafite ubuzima buke afite ubuzima buke nyine none se ngiye urabona meze nk'umuntu ufite ubuzima buke waba ufite ubuzima buke yase ukagira umusatsi nk'uyu nguyu utoshye ubyibushye umeze neza umusatsi sura byibushye cyangwa nuko byibushye nyine nabyo mbona sabanyarwanda si baba bareba ndebera neza neza uyu musatsi nta muntu utarya neza wagira umusatsi nk'uyu hanyuma shanize kuri projet aduteganyiriza iki Mbona ibyo ndi guteganya rero nkuko nakubwiye already nyine tu ni byinshi ariko ndimo ndashaka ikintu nakora nk'aka mixtape. Na EP. Nashaka ikintu nakora EP ariko biteye nyine tu management ni ingenera igihe cyo gukora ni iki biteye nuko mba ntarimo nge nyine hari nabandi busaniro tujye ibihe umuntu aza gatwika yamara gukora akazi undi nawe akaza akagakora gutyo nyine tu niko bimeze ubu ngubu ntegereje ko bambwira ati no now it's your time urumva ko mero maze ibyumweru hafi bibiri bitatu kwezi niko enda kugira so indirimbo urumva rero aba hari n'undi muvandimwe twana muri afro date record ariko we uba muri Ghana we no muri Ghana nyine urumva rebo yacu iri independent ni ukuvuga ngo ntabwo twe turi babandi bahane Kigali gusa handi ushinga ugira studio kabo ngo rebo ngo iki niki ntabwo biri abintu ari byo bikora rebo kuba ufite studio ntabwo bihagije twebwe nyine tuntu koko dukora bamwe barakora abandi bagakora
mu Rwanda, Kenya, Ghana, Cameroon, Canada, muri America no mu Burundi cyose tu. Nuko uko tuba dukora. Numva abasani baba ari benshi kandi bose twese tuba tugomba gukora. Gira ubutumwa umera abanyarwanda bagukurikiye nabo bantu bakugiriye amashyari. Ikintu nabanza nkibwirira abanyarwanda ni ukunkurikirana. Umva indirimbo za mfite uturirimbo twiza mw'abantu. Nuko uri kwima ababibonye rata simubiza abazizi. Mfite uturirimbo twiza nkuru tuziki twiza. Nimukanteze iki niki. Mugende kuri channel yanjye Shan Easy Official. Shan Easy 250 kuri YouTube. Murabona aho tuziki twanjye nakoze. None ubu ndi muri Afrodate Record. Indirimbo cyashya zirimo ziraca kuri channel ya Afrodate. Afrodate Record. Afro bisanzwe dating D E I T Y Afrodate Record nyine nguko bisanzwe. Mugende murebe indirimbo Bazooka niyo mperuka, hariho video lyrics, murebe Teach Me nayo iriho, murebe n'indirimbo y'umuvandimwe wanjye wo muri Ghana bamwita Black Kingship yitwa Meneo, nayo muyirebe niyo recent niyo project Afrodate iheruka. Ewan mudushyigikire kuko tubakomeze tubahe imiziki myiza, abakunda trap, abakunda afrobeat, abakunda dancehall, njyewe nzabahereza ibintu byose. Ikindi abantu baba bagira amashyari n'iki n'iki, nubwo ubu nari kuba naraguze imodoka nkubaka n'inzu, ariko nibyo mwigira n'ubundi nzayigura. Nzagura imodoka, nzubaka n'inzu, ibyo mwigize muba muri kumi imbaraga. Ahubwo niba nari kugura ka Karina nasanga ejo bundi nguze nka Benz muri aho ngaho ngo mwagiye ishyamba, usange nari kubaka ka kadasitere karaho ejo mujye kubona mubone. Nubatse nk'igorofa n'inzu y'amagorofa ngahe, ibyo birabareba. Shanizi, urakoze rero kuba twabanye mu kiganiro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha koko. Bakore subscribe kuri Mount Film Entertainment. Nari nibagiye kubabwira ahantu muzamukura ibiganiro bya danje nk'ibi ngibi, abarutwitse gusa nta muntu waza kuri Mount Film Entertainment adatwika. Ntabwo bibaho. So ngubu mwari kuba mujyaye mudahereye ubundi wanjye ngo muze mbanze mbwira abanyarwanda, mugende kuri Mount Film Entertainment mukore subscribe mubone show za danje mwe n'umuhungu wanjye hano Miki Mafieri Fierite Romantic Eyes. Romantic Eyes. Ndagira ngo ukore subscribe kuri MTV Mount Film Entertainment kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byanyu hamwe n'umuhungu wanyu Mafie Miki Romantic Eyes Cowboy Kigali.